Yesu ashimwe bakunze ijambo ry'Imana, amahoro y'Imana abane namwe, Uwiteka haze kwifuza kwanyu buri munsi kandi kenshi agende abagwiriza imbaraga. Tugeze mu mwanya mwiza cyane rero kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana, Imana yashyize ku mutima wanjye, unyemerere ryakire unezerewe, rikongereremo ibyiringiro kuko nanjye ryanyongeyemo ibyiringiro ndetse n'izindi mbaraga. Kuko nta muntu n'umwe udakeneye ijambo ry'Imana, twese ab'iki gihe dukeneye ijambo ry'Imana, dukeneye gukomerezwa mu ijambo ry'Imana. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Ndagira ngo nkubwire ngo kuba turya ni ukubera Imana, kuba twambara ni ukubera Imana, kuba tunywa ni ukubera Imana. Bityo rero nta muntu n'umwe ukwiye kumva yuko ijambo ry'Imana ritamureba, twese dukomezwa n'ijambo ry'Imana, kandi ijambo ry'Imana nibwo buhanuzi butavangiwe. Wahanurirwa n'abahanuzi benshi batandukanye, rimwe na rimwe bakaba bakubeshya, rimwe na rimwe bakaba babeshyera Imana ngo iravuze itavuze, ariko ijambo ry'Imana ni ijambo ririmo ubuhanuzi butavangiye, kandi buri wese akwiye kwitaho muri iki gihe cy'iminsi n'ibiruhije kandi igoye abagenzi. Twese dukeneye ijambo ry'Imana. Munyemerere tubanze twiragize Imana kugira ngo yururukire kubana natwe, kuko niyo iduha imbaraga, tubashishwa byose nawe uduha imbaraga, tubashishwa byose na Kristo uduha imbaraga muri ubu buzima. Mana turagushimye kandi turakubashye, tugushimiye ijambo ryawe ko ari iry'ukuri. Mana tugushimiye ijambo ryawe ko ritwongeramo ubwenge ndetse n'imbaraga n'ubuhanga, kandi nyagasani ijambo ryawe ritugwiriza ibyiringiro. Dukomereze mu ijambo ryawe rero, uturinde Satani n'abadayimoni mu izina rya Yesu, utwagure mu ijambo ryawe, kandi buri wese agiye kuryumva nyagasani rimwongeremo izindi mbaraga, arusheho gukunda Imana, arusheho kugusobanukirwa no kukwemera, kuko uri Imana igira neza bugacya bukira. Dukomeze rero kandi dukomereze mu ijambo ryawe, Mana nyiribihe urukiri kubana na buri muntu wese uri kuryumva, kugira ngo afashwe n'ijambo ryawe, mu izina rya Yesu, amen. Dusangire ijambo ry'Imana rero dusanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka. Turasoma mu gice cyaho cya 19, duhere ku murongo waho wa mbere tugarukire ku murongo w'9, twumve icyo Imana ivugana natwe binyuze mu ijambo ryayo. Yesu agera i Yeriko arahanyura, nuko hariho umuntu witwaga Zakayo, yari umukoresha w'ikoro mukuru kandi yari umutunzi. Ashaka kureba Yesu ngo amenye uko asa, ariko ntiyayibasha kuko abantu bari benshi kandi ari mugufi. Arirukanka ajya imbere yurira umuvumu ngo amurebe kuko yari agiye kunyuraho. Yesu ahageze arararama aramubwira ati, Zakayo ururuka vuba kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Yururuka vuba amwakira anezerewe. Abantu bose babibonye barabyivovotera bati, dorere agiye gucumbika ku munyabyaha. Maze Zakayo aruruka abwira umwami Yesu ati, dore databuja umugabane wa kabiri w'ibintu byanjye ndawuha abakene, kandi umuntu wese nambuye ndabimuriha kane. Yesu aramubwira ati, uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu, kuko nawe uri umwana wa Aburahamu, kandi umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyarazimiye. Iryo ni ijambo ry'Imana, kandi turishimiye Imana. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Dusomye ijambo ryiza cyane ritubwiye inkuru z'umugabo witwa Zakayo. Uyu Zakayo yari umukoresha mukuru w'ikoro, bivuze ko Zakayo yari umutunzi. Zakayo ku bigendanye n'amafaranga yari ayafite, Zakayo ku bigendanye n'ubutunzi yari abwibitseho. Gusa ikibazo Zakayo yari afite, Zakayo yari mugufi. Zakayo noneho ngo aza kumenya amakuru neza yuko umwami Yesu agiye kunyuraho ngaho. Nuko uwo Zakayo ahita yigira inama mu mutima we, aravuga ngo, nanjye nkwiriye kwicisha bugufi nkareba umwami Yesu. Zakayo ntiyita ku butunzi bwe, Zakayo ntiyita ku mafaranga ye, Zakayo ntiyita ku cyubahiro cye. Zakayo aravuga ngo, nanjye nkwiriye kureba umwami Yesu kugira ngo menye uko asa. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Nkwifurije kureba umwami Yesu,
kwifurije kumenya umwami Yesu mu bihe nk'ibi ngibi biruhije kandi bigoye abagenzi kugira ngo umwami Yesu arusheho kugukomeza ndetse no kukugwiriza imbaraga. Nuko Zakayo amenye ikibazo yari afite. Abantu benshi muri iyi minsi ya none ntago barasobanukirwa n'ubugamba bari kurwana narwo, ntago barasobanukirwa n'abo baribo, ntago barabasha kwisuzuma mu mitima yabo ngo banze guca bugufi bacira Imana bugufi kugira ngo bakorere Imana ibishimira ibanezerewe. Zakayo arisuzuma mu mutima wiwe asanga akwiriye kureba umwami Yesu ngo amenye ukwasa, asanga akwiye kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Imana ishimwe cyane kandi ihabwa icyubahiro. Zakayo asanga akwiriye kwakira Yesu mu mutima we. Zakayo asanga akwiye kwakira izindi mbaraga zituruka ku Mana. Nawe nkwifurije kwakira imbaraga zituruka ku Mana. Nawe nkwifurije kwakira umwuka wera uturuka ku Mana. Nuko Zakayo ahita yigira inama mu mutima we. Nawe uyu munsi ujye inama mu mutima wawe. Urebe icyo ukwiriye gukora kugira ngo Imana ikugirire neza. Urebe icyo ukwiriye gukora kugira ngo Imana ikongerere izindi mbaraga, Imana ikongerere ibindi bihe byo gusenga. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Nuko Zakayo kuko yari mugufi amenye ikibazo cye. Abantu benshi ntago bamenya ikibazo bafite. Abantu benshi ntago bamenya ibibazo bafite kugira ngo babashe kubibwira umwami Yesu abashe kubibakemurira. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Ahubwo bahuye n'ibibazo bihutira kwicira inzira, abajya mu bapfumu, abajya mu biki n'ibiki. Ariko tundagira ngo mbabwire ko ijambo ry'Imana ni ijambo ririmo ibyiringiro kandi ni ijambo ririmo imbaraga, ni ijambo rikiza ku muntu wese waryiringiye. Imana irashoboye kandi ishoboye byose, nta kintu na kimwe kinanira mu buzima. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Ufata umwanzuro wo kwizera Yesu kugira ngo akugirire neza. Ufata umwanzuro wo kwizera Yesu kugira ngo agukorere ibikomeye. Abantu benshi bazareba bakabona yuko ari Imana yabikoze, bagahereza Imana icyubahiro. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Zakayo rero yigira inama mu mutima we yo kugenda akagenda kurira igiti cy'umuvumu. Zakayo agira uguhihibikana kwiza mu mutima wiwe ngo arirukanka. Zakayo yahagizwa no gushaka mu maso h'Imana. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Umukozi w'Imana Dawidi abivuga neza cyane, aravuga ngo nk'uko imparakazi zahagizwa no gushaka amazi y'umugezi ngo niko nanjye nahagizwa no gushaka mu maso h'Uwiteka. Nawe mwifurije kugira ngo wahagizwe no gushaka mu maso h'Uwiteka, wahagizwe no gushaka imbaraga z'Imana, wahagizwe no gushaka ubwiza bw'Imana. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Zakayo nawe yahagizwa n'Imana mu mutima we, anezezwa n'Imana mu mutima we ngo ahita yahagizwa no gushaka mu maso ha Yesu, ngo arirukanka cyane ashyiramo imbaraga ze zose yari afite. Nawe ushyiremo imbaraga zawe zose ufite kugira ngo Imana ikwereke ukuboko kwayo kwiza kandi gukomeye. Ngo arirukanka aragenda yurira umuvumu. Ngo amaze kurira umuvumu ngo Yesu arahanyura. Zakayo yashakaga kureba umwami Yesu. Zakayo yashakaga kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza mu mutima we. Zakayo yumvaga hari ibintu arambiwe. Zakayo nubwo yari umutunzi, kandi Zakayo nubwo yari afite ubutunzi ndetse n'amafaranga menshi, ariko ntago yari azi Yesu kwasa. Hari abantu benshi bataramenya Yesu ukwasa, bashaka gusa kugira ngo nabo nibura bagirwe inama yo kugira ngo nabo bahagizwe no gushaka Imana. Ucyumvira ijambo uhite wahagizwe no gushaka Imana. Ucyumvira ijambo ufate umwanzuro nawe uvuye ngo nkeneye kureba Yesu, nkeneye kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Nuko Zakayo ngo arirukanka yurira umuvumu, noneho Yesu arahanyura. Maze ngo Yesu ahanyuze ngo arararama areba mu giti, maze ngo ahabona Zakayo. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Nuko Yesu ahita rero amenya kwizera kwa Zakayo, ahita abona neza uburyo Zakayo yahagijwe no gushaka mu maso hiwe, uburyo Zakayo yahihibikanya kurira umuvumu kugira ngo arebe mu maso ha Yesu. Nuko Zakayo nawe maze atumbira umwami Yesu aramureba. Nuko Yesu arararama abwira Zakayo, arambwira ngo Zakayo, Zakayo ururuka vuba, ururuka vuba, kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Umwami Imana uyu munsi arari iwawe. Wemerere Yesu uyu munsi arari iwawe.
Wemerere Yesu kugira ngo afate umwanya munini mu buzima bwawe. Wemerere Yesu kugira ngo akorane imirimo n'ibitangaza nawe. Reka kwirwanira ntacyo wagiraho, ahubwo ukeneye imbaraga z'umwami Yesu. Ukeneye kugirirwa neza n'Imana. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Nuko Yesu ngo amubonye, kuko Yesu yita ku bashavuye, yita ku baremerewe, yita ku bafite intimba n'imibabaro, nuko ahita arembuza Zakayo aramuhamagara tururuka, kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Ngo abantu benshi babyumvise ngo barabyivovotera. Ndagira bankubwire ngo Imana izakugirira neza. Kandi abantu nubwo babyinubira, nubwo babyivovotera, ntabwo Imana izabura kukugirira neza. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Nuko Yesu aramubwira ati, ururuka vuba, kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Wemerere Imana irari iwawe. Wemerere Yesu yinjire umutima wawe, yiberemo iteka n'iteka, kugira ngo arusheho kugukoresha iby'ubutwari byiza. Kuko wowe wikoresheje, wakwikoresha iby'ubugwari. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Nuko Zakayo aremera, arururuka asanga umwami Yesu. Noneho Yesu yinjira mu mutima we, aramwirebera neza. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Beshi ngo barabyivovotera, beshi ngo barabyinubira, bari baratangara cyane, bagira bati, dorere agiye gucumbika ku munyabyaha. Ariko Yesu yazanywe n'umunyabyaha, Yesu yazanywe n'icyari cyarazimiye. Nuko Yesu aramubwira ati, uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu, kuko nawe uri umwana wa Aburahamu, kandi umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyarazimiye. Yesu arishima cyane, Yesu aranezerwa cyane, aravuga ngo nanjye nkwiriye kurara iwawe Zakayo, humura, kuko umwana w'umuntu yazanywe no gushaka icyari cyarazimiye. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Fata umwanzuro muzima kugira ngo nawe wakire Yesu nk'umwami n'umukiza. Wemerere Yesu kugira ngo arusheho gukorana iby'ubutwari nawe. Wemerere Yesu kugira ngo akugwize imbaraga, kandi akugwirize imbaraga z'umutima wawe. Ubwire umwami Yesu yururuke, yinjire mu mutima wawe, agendane nawe buri munsi kandi kenshi, kuko kugendana n'Imana ni byiza cyane. Eliya baragendanye, Imana iramugabira. Nawe urushaho kugendana n'Imana, ugwize imbaraga z'umutima, Imana igumane nawe kandi igendane nawe. Icyo usabwa gusa ni ukwakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Icyo usabwa gusa ni ukureka ingeso mbi ugakurikiza ingeso nziza. Icyo usabwa ni ukuva mu byaha ukakira Yesu nk'umwami n'umukiza buri munsi kandi kenshi, ukiruka guca bugufi, ugacira Imana bugufi nk'uko uyu Zakayo yaciye bugufi. Umugabane we yari afite akawugabira abakene, kandi abo yambuye ibyabo akagenda abibariha kane. Nawe ukwiye kwisuzuma ukareba aho utagenze neza, ugasaba Imana ikongera ikagirana ibihe byiza nawe, aho watakaje imbaraga Imana ikongera ikakongerera imbaraga. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Mana turagushimye kandi turakubashye, tugushimiye ijambo ryawe ko ari ry'ukuri. Twemerere ugwize imbaraga z'umutima mu muntu wese uryumvise, kandi nyagasani urukire kurari wacu. Buri wese urari we mu mutima we, winjire mu mutima w'umuntu wakwemereye. Kubwa Yesu Kristo umwami wacu, amen.